Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye gusoma ijambo ry'Imana kumva icyo Imana ivuga hanyuma tugire n'ibihe byiza tugiye kubona ibihe byiza mu ijambo ry'Imana reka dusenge Mwami wacu Yesu turagushimiye cyane kubwo uyu mwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe tuguhaye ikaze mu mitima yacu tuguhaye ikaze hano mu rusengero tuguhaye ikaze hirya no hino ku isi abazakurikira ijambo ryawe kuri Kwizera Yesu TV bose bose twese twese turakwemereye mwami kugira ngo ubone umwanya muri twebwe kandi wisanzure tugeze aho ushaka kutubwira bino rubane natwe kandi uhimigisha abantu bose bari kumva ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma abafite ibyifuzo babe igisubizo kuri buri cyifuzo cyose kandi abarwaye ubakize mbyambaje mu izina rya Yesu amen tugiye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cyo kubara igice cya gatandatu umurongo makumyabiri na kane niho dusoma cyane niho twibanda cyane ariko dusome n'umutwe w'amagambo umutwe w'ijambo uravuga ngo umugisha abatambyi basabiraga Abisirayeli Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni n'abana be uti uku aba ariko mujya muhesha Abisirayeli umugisha muti Uwiteka aguhe umugisha akurinde Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza Uwiteka akurebe neza aguhe amahoro uko abariko bashyirisha izina ryanjye ku Isirayeli nange nzabaha umugisha Inyigisho ya mbere y'Imana tugiye kuvugaho Imana impaye ariko ngiye kwibanda ku murongo wa 24 gusa havuga ngo Uwiteka aguhe umugisha akurinde niho ngiye kuvugaho gusa aya magambo yasoma navuze ntese Uwiteka Imana yacu kukishatse kumvuga kumugisha uyu munsi nasanze harimo ubutumwa bukomeye Imana kugeneye uyu munsi uyu mwanya Uwiteka ubwe niwe wabwiye Mose amubwira aya magambo tumaze gusoma kandi avuga ko uwo mugisha ugomba gusabwa cyangwa se gutangazwa n'abatambyi Mu yandi magambo Uwiteka ubwe se wavuze ngo ndaza mbahe umugisha aho Uwiteka yashatse yuko abatambyi bavuga mu mwanya w'Uwiteka bakatura umugisha ku Isirayeli tugatumuna kuvuga ku jambo umugisha nkuko tubizi muri rusange tuzi ko umugisha utangwa uwa mbere umugisha utangwa n'Imana Imana itanga umugisha abakozi b'Imana bahesha umugisha hanyuma ababyeyi nabo bahesha umugisha Dukunda kuvuga ko yenda ngo ababyeyi batanga umugisha ariko munashatse bavuga ko bahesha umugisha kuko umugisha ubundi utangwa n'Imana ariko Imana ishaka gukoresha abakozi bayo cyangwa igakoresha n'ababyeyi ku bana babo
uyu munsi ndagira ngo mvuge ikintu hari abantu badakunda kwitaho cyane usanga dukunda kuvuga ngo Imana iguhe imigisha ukayivuga usa nk'utazi icyo uvuze Imana iguhe imigisha rwose umpaye ikiro cy'umuceri Imana iguhe imigisha umpaye ipantaro Imana iguhe imigisha ni byiza ibyo bintu ariko ndagira ngo hari mubone agaciro k'ikintu cyitwa umugisha kugira ngo Imana ubwayo ivuge ngo wowe Mose nk'umukozi wanjye nkubwiye ikintu gikomeye genda ubwire Aroni n'abana be ubabwire ukuntu bazajya bavuga bahesha umugisha Abisirayeli none se yageze ngo Imana kugira ngo ivuge aya magambo si ikintu gikomeye kugira ngo Imana ivuge ko umugisha uzaboneka ariko ari uko bikozwe na Aroni n'abana be bakabivuga ariko bivuye ku Mana nibyerekana ko ikintu kitwa umugisha uriho umugisha ubaho uyu munsi ndagira ngo uha agaciro ikintu kitwa umugisha uburyo umugisha ubaho umugisha ubaho kuko Imana ubwayo isanze ari ngombwa ko ivuga ku kintu kitwa umugisha nubanga mu bintu byari bishishikaje Imana mu bindi Imana yari ihaye agaciro cyane mu bindi Imana yari yitayeho cyane harimo ikintu kitwa umugisha ndagira ngo guhera uyu munsi ikintu kitwa umugisha ugiha agaciro mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe kuko niba Imana ifata umwanya wo kukivugaho nuko Imana ubwayo izi ko umugisha ni ngombwa umugisha ukenewe umugisha ari ikintu cy'ingenzi umugisha udakwiye kwibagirana ahubwo abantu bakwiye kumenya ko bakwiye gushaka uburyo bahabwa umugisha kuko iyo biba ari ikintu cyoroshye iyo umugisha uza kuba ari ikintu cyoroshye kidafite agaciro ntabwo Imana ari kwirirwa ibuvugaho niba Imana ari ivuga ku ijambo ryitwa umugisha nuko Imana izi agaciro k'umugisha nuko Imana izi impamvu umugisha ugomba kwaturwa ukavugwa nuko Imana izi impamvu abantu bakwiye kugira igihe bahabwa umugisha hakwiye kubaho igihe abakozi b'Imana bahesha umugisha abantu hano imirongo dusomye hano ivuga ku mugisha ndabona ari itatu ariko ndagira ngo mvuge gusa ku murongo wa 24 aho Imana ivuga ngo Uwiteka aguhe umugisha akurinde ndategeza ko Imana ahangaha Imana ashatse kuvuga ko hariho umugisha wo kurindwa uburwayi kurindwa intambara kurindwa ibyago kurindwa ibibi Satani abagushaka kuzanaho kurindwa kw'Abisirayeli Imana yari kwitayeho cyane noneho Imana iravuga iti nibadasabirwa kurindwa nibadasabirwa umugisha wo kurindwa hari igihe ibyago byabazaho hari igihe umwanzi Satani yabagabaho ibitero baka nk'abatasabiye umugisha wo kurindwa bagahora n'akaga none Imana iravuga iti Mose genda ubwire Aroni n'abahungu be bibuke kubwira abantu kwatura ku bantu kwatura ku Isirayeli umugisha wo kurindwa uyu mwanya Imana nanginyujijemo ijambo ry'umugisha ngo mbatureho umugisha wo kurindwa mu izina rya Yesu murindwe imibiri yanyu irindwe ubugingo bwanyu burindwe imiryango yanyu irindwe abana banyu barindwe imitungo yanyu irindwe akazi kanyu karindwe amashuri yanyu arindwe murindwe mu buryo bwose
mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka murindwe. Iri jambo ntabwo yabonetse atari impamvu. Murindwe bene data, Imana ibarinde mu buryo bwose. Aho ubona ukeneye uburinzi kurindwa muri aka kanya nkivuga iri jambo uvuga ngo Mana nkeneye kurindwa, uvuge icyo ushaka ko urindwamo. Kuko ni ukuvuga muri rusange, ariko umugisha wo kurindwa uramanutse mu batuyeho mwese mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, iri ni ijambo ryawe, nange natuye kurindwa ko ari mu kuryumva n'abazaryumva nyuma mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sira.